Ndagusuhuje cyane kandi ndakwifuriza kugubwa neza aho uherereye hose. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uru rubuga, ibuka gukanda ahanditse subscribe, ukande no ku nzogera kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ku biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho, ibijyanye na mining ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye tubagezaho, uburyo wabyaza umusaruro internet ndetse na telefone yawe. Kandi uzajya ubisanga usibye kuri uru rubuga rwacu rwa Digital Wizardry School. Nkuko nagiye mbibabwira cyangwa se twagiye tubibonera hamwe muri video z'ubushize, tuvuga kuri mining ya Tomaket cyangwa se Tomato. Iyi ni mining nziza cyane turi gukura muri Telegram, ndetse nawe udafite Telegram nyamuneka nakugira inama yo gutunga Telegram, kuko ni ahantu honyine uzakura amafaranga nta gishoro watanze. Tomaket rero bakaba bari kuvuga ko izaba listed ku itariki na izaba listed mu kwezi kwa cumi, ukimara kwinjira muri application cyangwa se muri Telegram yawe cyangwa bot ya Tomaket, uhita wakirizwa na message ivuga ngo TG cyangwa se token generation event ihari ku itariki mu kwezi kwa cumi. Nibyo tujye kurebera hamwe, ariko hano baravuga ngo kaduhere hano kuri iyi foto, level system the snapshot was completed on 2 September 2024. Your rank in the system is now set based on that snapshot, and your level will determine your airdrop amount. Your previous stars have been used to help you level up. Yes, hano baravuga ngo system yo ubwayo hano ishingiye kuri snapshot, kandi snapshot yakozwe niyo iza determininga level. Aha, hano bakakubwira ko airdrop amount uzahabwa izaterwa na level uriho. Izaterwa na level uriho. Niba rero ubona stars muri Tomaket, icyo ukora nta kindi ni ukuzamura level kugira ngo level uriho izagufashe kuba wagira gute wahabwa coin menshi cyangwa se airdrop amount iri hejuru. Twinjire gatoya muri Telegram yacu tuze hano muri Tomaket, tuze muri Tomaket turebe. Cyangwa se muri Tomato, niba udafite iyi mining reba muri video description maze nawe utangire, kuko murumva ukwezi gusigaye ni kunini, waba umaze gukuramo coin nyinshi ndetse nawe ukazaba. Murabona ko TG and the listing October, ukimara kwinjira nibyo bahita bakubwira, bakakubwira ko listing ihari muri ukwezi kwa cumi October. Rero icyo usabwa ni ugukora cyane kugira ngo ukwezi kuzagere umaze kugwiza coin nyinshi, maze kubonamo coin nawe ukaba wagurisha. Rero sasa niba udafite mining reba muri video description uyitangire none ahanga, kugira ngo ukwezi kwa cumi kuzagere wamaze guhabwa cyangwa se wamaze kugwiza izi coin. Ahangaha rero sasa turareba, urabona ko ndacyari ngiye kuri level ya bronze. Bronze obtain 15 more star to hit bronze 3 and overtake 338,950 more user. Barimo barambwira ngo nshake stars cyangwa se inyenyeri 15 kugira ngo ngere kuri iyi level ya bronze gatatu, njye mu mubare w'aba bantu 1,338 bari kuri iyi level ya bronze 3, njye murabona ko ndi kuri bronze 2. Nana bakakwereka stars umaze gukoresha used stars 65, murabona ko arizo maze gukoresha nzamura level yanjye. Rero nawe icyo usabwa, niba wabonye stars ihutira kujya gukora level up kugira ngo bigufashe kuba wazamura level yawe. Ahangaha rero sasa hari abantu bijya bicanga
gukora amakombo, icyo nakwita kombo cyangwa se iriya secret code yo gufungura. Ahangaha bakaguhereza coin 2500. Urareba muri groupe ziba zashyizwemo, urebe muri video description winjiremo, maze uzajye uhabwa izi daily secret code kugira ngo ujye ukorera ziriya coin 2500. Nk'iyo umunsi ku itariki 16 z'ukwezi kwa cyenda, uraza kuri aka gatwe kari hano hejuru, aka nanga kuri iki giti. Aha kuri aka gatwe ni ukuvuga ngo turakora inshuro ebyiri ebyiri, noneho hano turahakanda inshuro eshatu. Twagiye inshuro ebyiri wihuta, n'inshuro eshatu kuri iki giti ahagana hasi, inshuro eshatu, inshuro ebyiri hano kuri aka gatwe, n'inshuro eshatu kuri iki giti. Twagiye rimwe kabiri gatatu. Murabona ko you have unlocked today tomato secret magical notebook that record the secret of tomato growing. Hano uhita openinga bakaguhereza coin 2500. Yes, buri munsi batanga iyi code, wereba muri video description, urebemo link winjireho ya group ya Telegram, maze uzajye uhabwa izi code. Rero ndagushimiye wowe banye nanjye muri video, kuva itangiye kuva irangiye, isangize abandi, ukande naho ngaho handitse like, utange n'igitekerezo kugira ngo video z'ubutatu zajye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Ciao ciao.